Aka gahihe yaduhaye. Turaje inkindi n'amariza we. Izina ryankunze Serugo rw'Imana mwe. Turaje inkindi n'amariza we. Urabuze imyoma mu marimba agahinda. Turaje inkindi n'amariza we. Urabuze imyoma muhimbaza ababarora mwe. Turaje inkindi n'amariza we. Iye twaje. Turaje inkindi n'amariza mu nkera y'imihigo. Turatara maritane nawifuza gutaha. Turaje inkindi n'amariza we. Turaje. Inkindi n'amariza we. Turaje inkindi n'amariza, turabaramutsa, turongeye turabahobeye bikomeye cyane nk'inkindi n'amariza n'umutumirwa wacu tuza kubabwira mu kanya kari imbere. Ngewe rero nkaba nitwa Karine Karambizi Uwanziga, nkaba ndi kumwe n'umubyeyi. Yego, nanjye nkaba nitwa Olive Umuhoza Nkurayija, tukaba tubatumiye ngo muze dutaramane namwe. Uyu munsi rero dufite umutumirwa mwiza ufite igikoresho cya kinyarwanda, niyo mpamvu twamuzanye cyane. Akaba yitwa Irankunda, aba ngo agira akazina k'akabyiniriro bita, avuga ngo ni Ira, ariko njye nabonye ari na Vedaste. Ubwo ndumva wabibwira, ariko ushobora kubanza kubataramira, wenda wabaramutsa gitore. Yeguye. Yeguye, we nutegura mubiri rwa gitinga, ntwara umugote, ntiritiba ntiriganda. We ni inyange kuri ibirenge ubwawe, ikigero mutagendwa ku isonga. Uwo ni rugaba rw'umuheto urengeye nkusa, umuheto w'inziza nose bahono nyaruguru yumvise nirayongwiza imitumbi. Ati nimukomeze ijisho kuri mutukura biracika, incumita ku nkwera ducogora nyabukwije bashe ku macumu ibwami barambanza. Ngira umunyagisaka ndimbare inkubiri nabwiye inkongi z'isonga tiri mushyikirane n'ingugu. Umutinyirwa cyusa nkwitumire, uzambwirira imanzi n'amariza, turabaramutsa cyane rutashye rudakorerwa na runyagira nduru, mama we turabaramutsa cyane na wa nyina wa Mariza, umubyeyi w'imahanzi uzamuramutse, baramutsa cyane mbeshyi ingaha rya rugema ni rugina baririmba, mama we uri igitari igikwerere, impunga y'ikirenga ikirangirire. We ni rwema rw'abahizi rwogezwa n'abagabo rwa mucankumba, abanyamahanga bangize indahiro. Uwo ni inyange inyagirwa n'amahino ntizakwira ibirenge ubwo ikigero mutagenwa ku isonga ubonye iyo ujyaho. Murasanyi w'isonga. Mama we. Nyaminega bagomba, mama we. Turabaramutsa cyane mama we. Uri igitari igikwerere. Mama we. Impunga y'ikirenga ikirangirire. Arabaramutsa cyane mama we. Uraramutse rukonya rw'umusore, nayashongoreshe. Turabaramutsa cyane mama we. Uraramutse mugabo wa Kigeli, nayo ntwari icyaga mama we. Turabaramutsa cyane mama we. Ngabo yashinzwe inkiko, Ayi mama we. ngo ntiyaturugamba uzamura. Turabaramutsa cyane mama we. Uri igitare igikwerere, mama we. Impunga y'ikirenga ikirangirire. Turabaramutsa cyane mama we. Uzagire no kwa Shema ry'ingabo, uzasanga uwera w'ibuhoro. Turabaramutsa cyane mama we. Umwana mutamuriza, Ayi mama we. N'umukundwa umukundirwa birori. Turabaramutsa cyane mama we. Uri inkeri iririmba ijoro rigacya, wamuta kw'inkindi Yera kurusha. Turabaramutsa cyane ayi mama we. Nkumbuye inteko yanjye, Ayi mama we. Ire mu rugerero mama we. Turabaramutsa cyane ayi mama we. Iyo mbanza mu myambi ya Rugomwa, rurikanwa w'igenza arabaramutsa. Turabaramutsa cyane ayi mama we. Turabaramutsa cyane, Ayi mama we. Turabakunda cyane mama we. Turabaramutsa cyane ayi mama we. Murakoze cyane. Uramutsa cyane. Karibu karibu mu Nkindi na Marisa. By'amazina yawe bwite? Amazina yanjye bwite nitwa Irankunda Vedaste. Yego. Niyo mazina y'ababyeyi banyise. Urakoze cyane, ukomeze kuryoherwa n'Inkindi n'Amariza. Reka Inkindi n'Amariza noneho nazo zikwakire. Waturamukije, reka nabo bakwikirize. Yeah. Aye, aye. Yego na. Yewe ndagukezaga nyamuriboro rwa Gasabo wubonye. Yego nawe abandi baza basinda barusagiriza imonyo wubonye. Iyo mwaraye ntaro wubonye. Yego nawe. Yego nawe. Genda kubwira Rutogi gurutumva rero ni wowe bwiraga Nyanzobe y'inzobe na Rumenesha. Yego nawe. Yego nawe. Yego nawe. Nawe. Umuzana. Yego baba, yemwe naho baba, yombe muzana. Birarwa mugenda babaye, yego baba, yemwe naho baba, yombe muzana. Birarwa mugenda babaye, yego baba, yemwe naho baba, yombe muzana. Yemwe naho baba, yombe muzana. Amashyi menshi cyane, mutaramye neza, twari tubakumbuye. Sinzi mwebwe abo ku Isibo TV niba namwe mukumbura nk'uko natwe dukumbura uyu munsi. Buri wa gatatu kuva saa 2 kugera saa 3 ku Isibo TV tuba twataramye, twe tugera hano twabikumbuye. Icyumweru kiba ari kirekire, kiba ari cyinshi cyane. Ibi rero bise binyibutsa indirimbo zo ku rugamba ukuntu. Hari indirimbo mpora nifuza yo ku rugamba, niko umuntu yabyita. Urugamba rurashyushye, bimeze nk'ibivuyemo hano, urugamba rurashyushye. Ariko mbere na mbere ndumva nifuza ko twayitura ababyeyi bose babuze abana babo ku rugamba ntibabashe kugaruka. Ubwo turayibatuye nabo aho bari kandi mu ijoro bamenye ngo iyi ndirimbo nabo turayibatuye, turabazirikana. Yego Pasi, wayituririmbire se? Siga ababyeyi ntabishaka, data wambyaye mwaneze gutsinda. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Nari ntegereje amahoro ngo ngaruke kwa data kureba. Abarutse gutabara intore zatabira atakara kwitabara, akabura utaganira mu ngamba ntagabire ingabo ahubwo. Imyaka yansize nyireba yaherekeje urungano rwanjye, ibihe bimaze amatsiko, nyamara se yo ngazangeza hehe? Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Ahubwo rero ebe Sinagutaye ntibyabana na rimwe nakwibagiwe, mu byiza ushimishwa n'iki ngo tugihumeka nkiguhe? Biganza bitari mu bwiko ndaguha. Nguhaye cyotunga icyo ushaka. Ibiganza bitari mu bwiko ndaguhaye cyotunga. Biganza we, biganza bitari mu bwiko ndaguhaye cyotunga icyo ushaka. Ahubwo rero Icyo tunga icyo ushaka. Indirimbo itera amarangamutima. Cyane bikomeye, itera amarangamutima. Umuntu agira amarangamutima. Ni indirimbo yagize uruhare runini mu mitima ya benshi, y'Abanyarwanda benshi. Nkurunziza yari umuhanga. Yeah, yari umuhanga cyane. Aha rero turagaruka tuganiriza Irankunda, atubwira ese ndabona ukiri umwana, ukiri mutoya, kugira ngo ugire icyo ubwira abadukurikiye, inshuti z'Isibo TV ndetse n'Inkindi n'Amariza. Ese umuhamagaro cyangwa se iyo nganzo, ko tuzi ko igira benshi bakuru, wowe wayitangiye ute? Ese hari abo mu muryango waba warayikomoyeho ku buryo ariyo mpamvu aka kanya uri muri iyo nganzo? Icyo tuganiriza. Murakoze. Ubundi ku mugani nyine ni gakeya wabona umuntu ungana nanjye ucuranga inanga, ariko n'ubundi bariya bazicuranga bashaje, n'ubundi baba barazicuranze bakiri Ari batoya. abana, yego, bakiri batoya. Rero aho nakuye inganzo, ni ibintu biba biri mu muntu. Ntabwo nabashije kubona abasogokuru, ariko bajya bambwira ko hari sogokuru. Atari nyine kwa kundi bigiye hanze cyane. Sinari nzi rero ko iyo mpano nyifite yo gucuranga inanga, ko ubundi nahereye ku mazina y'inka, ko nari mfite mukuru wanjye nyine ukora amazina y'inka, uvuga amazina y'inka umunsi mu bukwe, ndavuga nti buriya wasanga nanjye iyo mpano nyifite. Ubwo nibwo natangiye nyine kwitoza amazina y'inka. Bo kwiga inanga ntabwo ari ikintu nari natekereje mu buzima bwanjye, ahubwo narebye nyine abantu bari bafite gakondo, ndavuga nti se mwampa umwanya nkajya nza kwitoza kuririmba inanga? Yo ntabwo nayitekerezaga. Nuko ngezeyo, kubera ko uwo muntu yacurangaga inanga nuriya witwa Sibo y'Intore, ngezeyo arambwira ngo ubwo rero kugira ngo umenye inanga ugomba kubanza kuyikosha. Ndavuga nti se kandi kwiga inanga bijemo? Nuko nshaka amafaranga ndayikosha, mbitangira uko nguko, ngira Imana Biraguhira. birampira. Nuko Kandi urabizi rwose. Murakoze cyane. Njye najyaga nk'umuntu mu bitaramo bimwe na bimwe, no kwa Cyusa. Ndumva ari naho nkuzi urebye cyane njyewe. Niho dukunda gukorana. Ngaho turirimbire rero, komeza ducurangire. Twaryohewe. Twaryohewe, komeza ducurangire Inkotanyi cyane. Inkotanyi cyane. Yego, tuyitura Inkotanyi zose ndetse n'abamugariye ku rugamba ariko bakiriho, bumve ko tubazirikana. Mukomeze muryoherwe n'iyi nanga bagiye kubacurangira. Iyo ni inkota cyane rwanga batiganga. Yabyirutse neza iya Rugina, yabyirutse atsinda Inkotanyi cyane. Iya Rugina yabyirutse atsinda. Abyirutse atagira amakemwa, kandi ngo atagira ubwoba mu mabyiruka kuyishe nsibura, kandi nsibura n'umukwe kabe inkotanyi cyane. Yabyirutse neza. Iya Rugina. Yabyirutse atsinda. Ntimukangwe na bya bisage kutwabinyujije se mwimisakura, ntimukangwe na bya byuzi kutwabinyujije se mwamata inkuru nziza se yabaye yitwatsinze yaruse byose, twumva ingoma se zirasutse zisutse zigana amata, zisutse zigana amata, amataba tureba Rubengera, zisutse zigana imwima, kandi mwima namushirarungu, zisutse zigana igiseke, kandi igiseke na Nyagisenyi inkotanyi cyane. Yabyirutse neza iya Rugina. Yabyirutse atsinda. Inkotanyi cyane yabyirutse neza iya Rugina. Yabyirutse atsinda. Murakoze cyane. Binyibukije buriya hari ngira mubyara wanjye ukunda jembe cyane, njyewe rero ngakunda inanga cyane. Ubu ntabwo ushobora kumva ukuntu nshimishije. Njye nibuka kera ndakana, wenda barahita babona ndi umukecuru. Ndibuka Rujindiri kera ndi gatoya, menya naranganaga wenda nayo mfite imyaka nk'itanu hari simbizi. Ndi i Butare ahantu uwo muryango waranazimye, barawishe muri jenoside, umuryango witwa Karenzi, ko tuzabibuka ku itariki ya mbere, ubwo reka duhite tubibuka, witwa Karenzi Claver, yari umuprofeseri kuri i Butare kuri université. Aho hantu rero nari naragiyeyo, hanyuma mu biruhuko haza Rujindiri, sinzi ikintu cyari cyabaye, hari na ba Rujindiri icyo gihe, haje Rujindiri, ndamwibuka yambaye imyenda akenyeye iroze, ku buryo rero numvaga natwe numvaga nasubiye nyine hahandi ndakana. Ni ukuzajya udusura kenshi, kuko iyi nanga yawe itandukanye na ziriya kenshi twumva baririmba ibi ngibi bisanzwe. Wowe uretse ko uzi kuyicuranga, noneho urimo uraririmba za ndirimbo koko za bariya abantu bazanye inanga. Ni ikintu cyiza rero, nawe uri inkotanyi cyane, urimo urabyiruka utsinda, ukomeze utsinde. Namariza mukomeze bamwikirize. Bakomeze bamwikirize, nabo tubashishikariza ariko rwose inanga. Cyangwa tumwigumanire, ese wakwigumanira? Yarangije kuba uwacu. Byarangiye. Makuza rwa Mukinuzi n'ubukombe, agera imbere y'ingabo ihagera iyangaka ikibirizi cy'imahembe, impunzi yaragenda asigara nta n'icyo byamutwaye. Umutware muzintore yarakomeje aratabara, yakabuje n'intwari ngumba bahizi mu gitaramo. Ehe, ese nyamibwa mwe, nimurwanire inka, nimurwanire inka. Nabanje baza batsinda barusakiriza imonyi w'inkuba ikarangajurutse icyakabase w'abasumburuzi ngo bamurahati ingabo y'urutaratu, urwo rutare ndaruturitse, bamuratira ingabo y'ibyuma ati waramukanye ibyo nkago wa mugabo we. Impundu ziravuga mu rukari, ingoma zisuka zigana imwima na mushirarungu. Ese nyamibwa mwe, izo murwanira inka. Agira umuheto w'umuronka arafararitse, ageje ku nkiko z'ibitugararekura amukwa mu mwambi ku rwiri rw'izura, amarira avanga n'amishyo z'umusaya mugira imbata mu nzira. Iyo amukandagiye mu ntanu ntambwe aranyura, arakunda aratabara, ibisiga by'iruwo na biramushoka, ndetse n'iby'imaheresho biramushoka. Akaba ntwari n'umugabo yatwaraga ijoro ku ijanja ryakanga kwira karikanga imirindi y'abagabo. Ese nyamihibwa mwe, izo nimurwanire inka. Ye n'amararo yawe ye ayo n'amararo yawe mukire muruhuza ngazimuka mwitaba induru makombe yo kurwanamiza ugira amararo yawe. Ayo n'amararo yawe. Amararo rero anyibutsa abantu bo kwa Sentore. Anyibutsa abantu bo kwa Sentore bakunze kuyiririmba. Maze iminsi ndeba kuri YouTube, hakunze gucaho hari aho Masamba yicaranye na Ruti na Buravane. Ubwo rero duhite tunamwibuka nawe Buravane nk'abandi bose, nk'intwari zacu zagiye, nk'umukunzi wacu twakunze twese, umwana wagiye hakiri kare Umuco nyarwanda. Mu muco nyarwanda. Amararo yayiririmbaga neza cyane. Ntabwo nari nzi ko azi gakondo, ariko amararo yagiye rwose amaze kuyatwumvisha inshuro nka zingahe, tumaze kumva ko amararo ayizi. Iri mu zatumye rero uyu munsi twumva ko amararo agomba kujyamo kugira ngo nawe tumwibukane n'abandi. Yego. Yego, Pasi itahe ni ubusa, eh? Ntabwo tumufite, ariko nyine Buravani wacu, eh? Tumutashye. Inanga nziza nagukundaga mu gitaramo, kirya gihe cyanze gushira, umutima ugukunda iteka. Ndakwibuka ahubwo itahe ryo n'ubusa, umutima ugukunda iteka. Ndakwibuka ahubwo itahe ryo n'ubusa. Izina ngo rwamugenge n'icumu ryari kigembe n'unadurira. Irya nzu n'irya nzira nziza binyibutsa amararo menshi y'ibishize karahanyuze, umutima ugukunda iteka. Ndakwibuka ahubwo itahe ryo n'ubusa, umutima ugukunda iteka. Ndakwibuka ahubwo itahe ryo n'ubusa. Amajwi meza y'inanga n'amagambo anturuka ibwonko ntibibatahe ku mutima, umutima ugukunda iteka. Ndakwibuka ahubwo itahe ryo n'ubusa, umutima we, umutima ugukunda iteka. Ndakwibuka ahubwo itahe ryo n'ubusa. Murakoze cyane. Itahe ni ubusa. Itahe ni ubusa. Twakagombye kuba twicaranye nawe hano rwose. Bakunzi b'Isima TV rero, namwe inanga n'aya majwi meza ngo abataye ku mutima niko bamaze kubaririmbira. Twongeye gukomeza kubaha ikaze mu kiganiro cyacu, mukomeze muryoherwe. Uyu munsi ni ugutarama. Tugaruke kuri Irankunda wacu. Umutumirwa mwiza. Umutumirwa mwiza rwose, umwana muto uteye ishema. Ubu rero abagushaka bakubona hehe? Hari abashobora kuba bagukunze. Ni nako Ese hari bimeze. aho ubarizwa? Natwe ubwacu twagukunze. Urabarizwa hehe? Hari itorero ubarizwamo? Uretse kuba mu nkindi n'amariza ubu ugiye kubamo. Hari irindi torero ubarizwamo? Uwagukenera yakubona ate? Mu itorero ryo rimeze nk'aho nkora nigenga, unshaka wese arambona, itorero ryose ndijyamo nta kibazo. Hanyuma aho bambona si ubwo si kuri telefone no Wavuga nimero ntacyo. Nimero yanjye ni 0788358173. Murakoze cyane. Wakomeza udutaramira rero. Nta kibazo. Harya wavuze ngo ukunda Rujindiri cyane. Nkunda Rujindiri cyane Ngo ariko turi imitoma yiwe. Na Nyirabisabo uraza kuyiduha tu. Nyirabisabo nta kibazo. Twari mitoma nyungawe, tukiri mitoma nyungawe, igihe gaturagiye inyana nyungawe, twatobanye gutwondo nyungawe. Ntitwambaranyaga inkondo nyungawe, ariko nizawe nanjye wararaye haye. Nagukunze garwihishe nyongawe, unkundega ngukunde nyongawe, nta rukundo rw'umwe nyongawe, urukundo gangukunda nyongawe, si urw'ejo n'ejo bundi nyongawe, warukuye giwanyu nyongawe, warusanze giwacu nyongawe, irwose n'urwawe nanjye wararaye. Nagukunze garwihishe nyongawe, nagukuye ibwega nyongawe, nagusize nk'ibunyiginya nyongawe, ihuse nawe nanjye wararaye. Nagukunze garwihishe nyongawe, nagutuye utunyana nyongawe, kandi dusanze guhurwenda nyongawe, naturengejega abandi nyongawe, natuguturaga nyonga mamawe, itwose n'utwawe nanjye wararaye. Nagukunze garwihishe nyongawe, nakumurikiye inyambo nyongawe, kandi utari umutware nyongawe, nazirengejega abandi nyongawe, naziguturaga nyonga mamawe, izose nizawe nanjye wararaye. Nagukunze garwihishe nyongawe, nagutuye ikinyaga nyongawe, utugwega inkindi nyongawe, utugwega intore nyongawe, utugwega imutsama nyongawe, utugwega uhutunyana nyongawe, utugwega uhuturago nyongawe, utugwega intore nyongawe, utugwega imitoma nyongawe, utugwega inkera nyongawe, utugwega ikobe nyongawe, ibyose nibyawe nanjye wararaye. Mitoma niyo ndayigutuye cyane. Ntabwo ushobora kubyumva, akadangira agasubiremo mu rugo neza nitonze ndi jyenyine, aba bose badahari numva ko ari jyewe. Uzi ko nijwi neza neza ari Rujindiri, biteye ubwoba. Ntabwo uwo muntu yakwigishije gusa, biteye ubwoba, washyizeho n'ibyawe nyine. Se ntiyatwongera dukomereze na Nyirabisabo. Noneho rero abasore mumfashe cyane, mutarame cyane, yego. Bati nashumbe gatovu nk'amatumira inyambo zigezemo zimariraga marazitarika. Ndi rubungo rumara ingabo rwa ntabwa rukanganya itabaro ndi umukuru w'inshoza mihigo. Ndi Rwema rw'abahizi, ndi igitego cy'inshongore, sinteterezwa imihigo irunga. Yego ye. Ahubwo rero Wowe n'urutenguramubiri rwagitingwa, ntwara umugote, ntiritiba, ntiriganda, ntirijegera, si igicumucumu, si irya mugasa ryarantutse rirantonganya, riti rwego mu buganga, riti rutengurano rwagitinga, ukoze icyo umwami yadutumye. Uwo nyiyo ujya aho uwo si yagirwa ngo abarezi rwa Muganza, akajya akadasaya akangoma na Nyagisozi, akajya igituguta cya Muganza, akajya icyiru cya Muganza. Uwo nyiyo ajya hose. Izo ni inzoga nzaniye indi mwana wa mama, tuyiture Macari wari uvuza cyuma, wari uvuza cyuma rwasemuzigura, semuzigura ngeza Musabe inka azayimpanda bizi mwana wa mama. Yeah. Izo ni inzoga nzaniyindi mwana wa mama, tuyiture Macari wari uvuza cyuma, wari uvuza cyuma rwasemuzigura, asemuzigura ngeza musabe inka azayimpanda bizi mwana wa mama. Yeah. Simfa n'ikindi umugore wanjye, niwo mugore wanjye, Nyirabisabo, inagiye kumureba nsanga ararwaye, nsubiye kumureba nsanga ararembye, umukubyi w'igikonjo yaramumeje, umutezi w'inkarago yaramumeje, umuraguzi w'umutwe yaramumeje, n'uw'urugimbu yaramumeje, mwene Rusake yaramumaye, uramumumumaye mwana wa mama, usindira ibyuba nebyerutsa idatabuja n'inyoro nziza mwumve mugabo we. Wari rwema rw'abahezi rwagezwa n'abagabo, inyange inyagirwa ntizakure ibirenge. Iyo ntaza kugira umuheto wanjye rwigimba ntambara rwa ntabwo uruti rubanje umuhinza narubanje mu ntoki. Aho ni iwanyu. Ntawe urambuye amataba y'amazi nawe njye n'abashotsi abashumba batawubonye n'inkuba zawikubyeho, gira imisakura isakaza induru, inkomezi zanjye risindagizwa n'abarasa imitungo. Ahubwo rero uwo nyiyo ujyaho. Ngo ndi rwatangabo rwa Nkubito, ndi nkuba y'umurashi, impine nasindekwe, ndi Rwema rw'abahizi, ndi igitego cy'inshongore, sinteterezwa imihigo ihuye. Mpore. Usuma rurenga mwana wa mama, uramumumpaniye mwana wa mama, niwanga nzihanira mwana wa mama, nzamujyana ku isumo mwana wa mama, isumo na migereka mwana wa mama, Inkumbu y'indashyikirwa mwana wa mama, abasangira ngendo mwana wa mama, barimwo bazi imihigo mwana wa mama, icyo yacyarukiza mwana wa mama, Izo ni inzoga nzanizi mwana wa mama, tuyiture Macari wari uvuza cyuma, wari uvuza cyuma rwasemuzigura, asemuzigura ngenda musabe inka azayimpanda bizi mwana wa mama, Yeah. Nuko rutare babize iminage nkuba zose mu bihoga barushize baruhinze bahungu ba mama. Nkabaruti buke gutaba intore zatari nateguriye kwitabaro nkabarutaganira mu ngamba zingabira ingabo magambo. Ni rugaba rw'umuheto urengeye nkusi umuheto w'inziza ubunyi ujyaho Akabanyana k'abakobwa duhaguruke tugende twijyanire iwacu twijyanire iwacu mu Rwanda ukabuje baragiye uko bageze ku ruhuzi nafata mu maso narora mu gahera ijuru yanjye baravunya ijuru hanika ndusha ukabuje baragiye uko bageze ku rutare rumwe rushashe neza ukabakobwa arabyaye ubyaye ikabakobwa n'ibyari akana akana k'agahungu akana akana k'agakobwa iyo kabagahungu nakise mugarura kakangarura mu Rwanda. Nutsengura mu rwa gitengo ntwara umugote ntiritima ntiriganda. Nuko rwabigirwa ngo Ndagera sinzi icumu sinjya mu gasaryara ntuterera kazira kumviringaniza. Rutanga baratiri sataro umusore wagukamiye ngo n'inkumi yaguseguye ntubona ukumuha arapfa mukajyana yakize murakirana. Niko Irankunda use uzatwemera guhora uza buri wa gatatu. Ndibaza ko gifite indirimbo nyinshi zo kutwumvisha. Ubwo rero nitwongera kugusaba kugaruka twizere ko uzagaruka. Nzagaruka cyane. Twe rero nk'ibisanzwe abantu benshi ndibaza ko benshi bamaze kumenya ko dutarama buri wa gatanu. Ubu rero uyu wa gatanu tuzataramira kuri Nobleza Hotel ni ku Kicukiro kuva saa 12 kugera saa 3 z'ijoro. Hari n'ahandi tuzataramira ku wa gatandatu ko nari mbibagiwe Vintage Muhazi yego. Uzaze ab'iburasirazuba ni karibu tubataramire. Ni Kigali ntabwo ari kure kuko hari abanyakigali benshi bazi. Bazaze tujye ku mazi bumva akayaga kuri Vintage bagenda no mu bwato yego. Tunatarama no mu bukwe mujye muduhamagara ngira ngo twatanga na nimero zacu yego kugira ngo mwabonye ko mudutumiye rwose nta rungu mu birori byanyu. Turi abataramyi beza mu birori bitandukanye. Wababwira nimero ni 0784 166 183. Bashobora no kudusanga ku mbuga nkoranyambaga Instagram, Facebook, Instagram hose na YouTube. N'ibi biganiro nyuma barongera bakabisanga abakumbuye gutarama. Yego tukagira na ya siporo yacu gakondo body workout ibera Kibagabaga, ikabera tennis club, ikabera kuri Sera. Menya ariho ubushize tuza hari tutavuze kuri Sera ahantu kuri Saint Paul. Yego no mu biruhuko dutoza abana kubyina umuco nyarwanda. Tuzabaha gahunda vuba imikino itandukanye, tuzabaha gahunda y'aho tuzabatoreza muri iki kiruhuko kigiye kuza. Yego rero Irankunda tugira umuco hano wo kuririmba indirimbo itanga urukundo. Twifugo uradufasha urahaguruka dufatanye tuyiririmbire abatkunzi bacu naho kwa gatatu utaha. Nakagaruka. Twana twanjye n'ubaraza urukundo. Urumve twana twanjye n'abaraza urukundo, murarugira intego mwese, munyase rubabera umutako mwiza, rubara amanywa aringaniye. Ntiwagira ikibaka, uzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo. Murakomeze mutwahaze, ntabwo nzabahana. Nzahorana namwe nsimbura ibibarwanya. Wa mwanzi w'icyatwa ujya ubakurura mu cyago, nzamukubita ijanja mwimure mure. Muhumure, naratsinze n'imikurukundo, ntihagire ikibaka. Inarama naguhiga yo ku munanira, yego mwiza we, wararaye none.